ngewe ho nshuti mbanje kubasuhuza ngibisanzwe mbifuriza amahoro y'Imana. Uyu munsi ngiye kukubwira umuntu udakwiye gukundana nawe, umuntu urangwa n'ibi bikurikira ngiye kuvuga. Ntuzemera gukundana nawe kuko yazakubihiriza urukundo. Uzaguhamagara kuri fone, telefone yasona ikarangira utayitabye, aho yitabye akakubwira ati naguhamagaye wanga kunyitaba uri kumwe n'undi muhungu cyangwa uri kumwe n'undi mukobwa. Uyu muntu uza menya ko nta kigenda cye, kuko azabafuha n'ibintu bidafatika. Kuko uzarebe kenshi, hari n'igihe umuntu aguhamagara telefone iri ku muriro ntuyibone, cyangwa se umuntu ashobora no kuguhamagara ugiye hanze telefone uyisize mu nzu, telefone ntuyibone ngo uyitabe. Ariko ukumva aho umwitabiye atangiye kugucyurira ngo wanze kumwitaba kubera ko uri kumwe n'undi muntu. Uwo muntu azabura nta kigenda, ntuzemere gukundana nawe atazakubihereza urukundo. Undi muntu udakwiye gukunda ni umuntu uzaguhamagara wenda akakubaza ati se sheri wiriwe he, ukamubwira uti niriwe mu rugo, akakubwira ati ariko ntukabeshe, wiriwe mu rugo kandi nakubonye uri kumwe n'undi musore cyangwa uri kumwe n'undi mukobwa. Ibi ngibi akabikora asa n'uri gupinza ngo yumve ko urahindura, mubwira uti ati icyakoze ntabwo niriwe mu rugo da. Uyu nawe uzamenya ko nta kigenda cye, uzemera gukundana nawe yakubihiriza urukundo. Abantu bateye uku nguku rero ntukemere gukundana nabo. Niba ushaka ko urukundo rwawe rukuryohera rukubera rwiza, umuntu uteye uku ntiyatuma unezerwa mu rukundo aguhoza ku nkeke. Umuntu uteye uku nguku ntukemere gukundana nawe. Murakoze, murakarama.